Ndabaramukije cyane amahoro y'Imana bane namwe kandi uwiteka abishimire umwami Imana bakomeze ababere byose muri byose. Rero nshuti bavandimwe bene data, dutuwe tuganira byinshi bigiye bitandukanye, ariko ntago tujya kure cyane, tuba turi kuvuga ku bijyanye n'ijambo ry'Imana ndetse n'iby'uru rugendo muri ubu buzima bwacu hano muri iyi si. Igihe kimwe kizagera uve muri ubu buzima, igihe kimwe kizagera nanjye mve muri ubu buzima. Hano kuri iyi si nta muntu uzahoraho, kuko twe ntabwo turi amabuye, ntabwo turi imisozi, nta nubwo turi n'ibimera, kandi n'ibyo byose igihe kizagera bigenze gute birangire. Rero uyu munsi ndagira ngo tuganire ku magambo avuga ngo ubuzima. Mbese ubuzima ni iki? Mbese ubuzima iyo bavuze ngo ubuzima wumva iki? Ubundi mu Cyongereza ubuzima nibyo bita life. Twagera mu Gifaransa tugasanga ubuzima nicyo bita la vie. Rero ni ijambo rigufi mu ndimi hafi ya zose. Ni ijambo risa n'iridafite uburemere mu kuvugwa, ariko ni ijambo rifite agaciro. Ikintu cyitwa ubuzima nicyo kintu cyabanjirije ibintu byose bibaho hano ku isi. Nta kintu n'iki na kimwe cyabanjirije ubuzima. Nyamara twiruka ku bintu byinshi bikadutwara ubuzima, kandi ubuzima buhenze buruta ibyo byose. Ndagira ngo rero uyu munsi wa none tugaruke ku kintu cyitwa ubuzima, tugaruke ku kintu cyitwa la vie, tugaruke ku kintu cyitwa life. Mbese bakubwiye ngo sobanura ubuzima, wavuga ko ubuzima ari iki? Bakubwiye ngo tanga ubusobanuro bw'ubuzima, wavuga ko ubuzima ari iki? Wasobanura iki? Wavuga iki? Buriya kugira ngo umuntu yitwe umuntu, nuko muri we baba babonyemo ibikorwa by'iki by'umuntu, ari byo bita ubumuntu, ibyo bikaguha izina umuntu. Icyo rero nshaka kukubwira ahangaha muri ubu buzima tubayemo, kugira ngo tubashe kubaho mu buryo bwiza kandi bushimwa, ni igihe tutirebaho nk'abantu ku giti cyacu, ahubwo ni igihe tureba ku bandi, tukaba turi abantu bafite umumaro muri sosiyete cyangwa se muri kominote y'abantu tugenje gute turi kumwe nabo. Mbese muvandimwe, mu mibereho yawe ujya utekereza ku buzima bwawe? Ese ujya wicara ugafata akanya wowe ku giti cyawe, wowe ubwawe, ukirebaho, ukitekerezaho, ukumva ukwiye umwanya, ujya wiha umwanya, ujya wiyibazaho, ujya wikunda? Ndagira ngo utangire witekerezeho muri ubu buryo. Wumve yuko ufite agaciro, wumve yuko ukwiye kwiha umwanya, wumve yuko ukwiye kwikunda, kugira ngo ubashe kubaho muri ubu buzima nawe ubwawe uri muzima, kandi wuzuye ufite amahoro ndetse n'iki n'umudendezo n'umutekano byuzuye. Iyo hari ibintu byinshi ukorerwa biturutse hirya no hino hatandukanye, mu bantu, mu nshuti, mu babyeyi, mu barezi, mu bo mwiganye, mu bo mukorana, akenshi na kenshi ntabwo ubuzima bwawe bugira umudendezo, akenshi na kenshi ntabwo ubuzima bwawe bugira icyo twita freedom, cyangwa se kumva uri arrest, cyangwa se kumva ubohotse, cyangwa se kumva utuje. Rero igihe kirageze kugira ngo ubashe gukora ibyawe mu buzima bwawe, ubashe kuba wowe ubwawe mu buzima bwawe, ubashe kwitera inkunga wowe ubwawe mu buzima bwawe, ubashe kwiyubaka mbere yuko hari ukubaka mu buzima bwawe, ubanze kwikunda mbere yuko hari ugukunda mu buzima bwawe, nibwo uzaba mu buzima buzima, kandi nibwo uzaba uri furi, nibwo uzaba wumva ugenje gute ubohotse. Akenshi rimwe na rimwe twifuza gukorerwa ibintu byiza, ariko ubaye umunyabwenge watanga ibyiza aho kugenza gute aho kubisaba. Mbese ubuzima ni iki? Uyu munsi wa none ushobora kubona amafaranga inote y'igihumbi. Wamara kubona amafaranga inote y'igihumbi ukavuga uti, so iki gihumbi ni icyanjye? Yego nibyo, ni icyawe. None ubwo ari icyanjye, ni njye ku giti cyanjye, nta wundi muntu uretse njye ugomba gukoresha iki aya mafaranga. Ukayafata ukayaspenda, ku munsi umwe ukabugenje gute urayarangije,
ubwo ntabwo ari iki ari ubuzima. Ubuzima ni igihe wimenya ariko ukagira n'abandi bantu ugenza gute umenya. Ubuzima ni igihe wimenya ariko ukagira n'abandi bantu ugenza gute uzirikana. Ukabaho nkawe ariko ukabaho wibuka ko hari n'abandi bantu bakwiye kubaho kubera kugenje gute uriho. Ariko ujye uzirikana yuko udakwiye kubaho kuko hari abantu bagenje gute bariho. Ahubwo baho uzirikana ko wowe ubwawe uriho kugira ngo hagire abandi bantu bagenza gute babaho. Ubwo ni bwo buzima. Ubuzima ni ukwigomwa icyari kigufitiye umumaro kuri mugenzi wawe. Kandi ubuzima tubamo nicyo bita uruziga. Icyo utanze nicyo kigenza gute, nicyo kikugarukira. Icyo utanze nicyo buri gihe kizaza kuri wowe. Nubiba urwango nirwo ruzakugarukira. Nubiba amacakubiri niyo azakugarukira. Nubiba urukundo nirwo ruzakugarukira. Kuko ubuzima bwacu nicyo bita uruziga. Ubuzima nicyo bita life cycle, cyangwa se ubuzima tubayemo in general is a life cycle. Iyo ubibye urwango rurakugarukira. Wabiba amahoro akakugarukira, wabiba amatiku akakugarukira, wabiba ubujura bukakugarukira, wabiba ubwicanyi bukakugarukira. Icyo ubibye cyose nicyo kigenza gute kikugarukira. Rero wikwirebaho, wikwitekerezaho, uvuge ngo nge ibintu byose nge. No, remember, ibuka ko hari abantu bariho, hari inshuti zawe, hari umuryango wawe, hari abavandimwe bawe, hari abo mwabanye mu buzima bugiye butandukanye. Rero iharanira kugira ngo ube umuntu w'akamaro, ube umuntu w'agaciro muri ubu buzima kugira ngo ubashe kugira ubuzima buzima. Nshuti muvandimwe, urakomeye cyane, urahambaye, uri umuntu w'umwihariko, uri umuntu w'ingenzi. Ariko ibyo byose bishoboka iyo muri wowe harimo iki? Harimo ubumuntu. Nta bumuntu buri muri wowe amataye urata yaba ari ubusa. Nta bumuntu buri muri wowe amatuza urata yaba ari ubusa. Nta bumuntu buri muri wowe igihagararo, amashuri, umuryango, ibyo utunze, ibyo byose byaba ari iki? Byaba ari ubusa. Kuko umuntu ntabwo ari physical appearance, ntabwo ari inyama n'amaraso, ntabwo ari amagufa, ntabwo ari ubutunzi, ntabwo ari imyambaro myiza. Ahubwo umuntu ni ikiri muri bya bindi byose. Ni ikihishe mu magufa, ni ikihishe mu maraso, ni ikihishe muri kwa kundi tugenza gute tumubona. Umuntu ni roho, umuntu ni wa mutima wa kimuntu uri hehe, uri imbere muri we. Niba uri umuntu ukunda ibirori ukaba utajya ku kiriyo, ukaba uri umuntu ukunda amahoro ariko ukaba ushoza intambara, aho ngaho uba ubeshya iki? Uba ubeshya abantu. Mu buzima ujye uzirikana abantu mbere yuko ugenza gute, wumva ko ibintu byose bigenje gute bigukwiriye. Ikintu cyabaye kuri Satani kikamuhemura, kigatuma acibwa mu bwami bwo hejuru, ni ijambo ngo nge. Ni jambo ngo nge, ngo njyewe ngo nzaba ngo ukomeye, ngo nge icyubahiro cyanjye kizaba icyubahiro gisumba ikiki? Icy'Imana. Ngo nge intebe yanjye izaba iy'ikuzo, ngo nzagera kure cyane ngenze gute nsumbe Imana. Mu buzima buri gihe uzumva yuko wowe hari ikintu ushoboye kurenza abandi, uzamenye kuri mu nzira y'ubuyobe. Ariko igihe uzumva yuko uri anda, ukumva yuko ukwiye kugira bufasha, ukumva yuko ukwiye kugira abo wunganira, nibwo uzazamurwa. Ariko niwishyira hejuru uzacishwa hehe? Bugufi. Muvandimwe, igihe hari utwo wabonye, gerageza usharinge, usangire n'iki n'abandi. Kandi ugerageze ugira n'utwo ugenza gute ubika, uvuga uti ndabika utu, ndakoresha utu, ndahamura ugutu, kuba bafite, kuba batabafite, bafite abo babana nabo, ndabaha utu, noneho utu dusigaye ndaza ndusangire n'iki? N'inshuti zanjye. Ubwo ni bwo buzima. Ubuzima si ukubaho wenyine, ubuzima si ukuba nyamwigendaho. Ahubwo ubuzima ni uko hari abantu runaka ufite ubasha kubana nabo, ugasangira nabo duke cyangwa se utwinshi ugenje gute ufite. Ntabwo ubuzima ari ukwitwa nyamwigendaho, ntabwo ari ukurya utwawe ngo utumare ngo ubundi wumve kuri hehe uri mu buzima. Ikindi kintu kiri mu buzima, ntabwo ubuzima butegereza ibintu kugira ngo bubashe kuba iki? Ubuzima. Kuko mbere y'ibintu byose ubuzima bwari bugenje gute? Bwari buhari. Mu gihe udafite amafaranga runaka yo gukora
gukora ikintu runaka nukavuge ngo kuko ntayafite ndahagarika ibi kubera yuko biriya ntagenje gute ntabifite nta kintu cyari gihari imbere y'iki y'ubuzima ibintu byose byaje nyuma y'iki y'ubuzima ubuzi twirukanka dushaka amafaranga twirukanka dushaka inshuti twirukanka dushaka amashuri twirukanka duhigamwo ubwenge ubumenyi ibyo byose byaje nyuma y'iki y'ubuzima mbere yo guta ubuzima ujye ubanza utekereze kugifite iki agaciro urinde ubuzima bwawe ndetse n'iki n'imibereho yawe mbere yo kwiruka ku mafaranga jye ubanza utekereze ku buzima mbere yo kwirukanka ku kazi jye ubanza utekereze ku buzima mbere yo kwirukanka mu mashuri jye ubanza utekereze ku buzima ikirenze kuri ibyo nyir'ubuzima nuwabuduhaye nuwabudutije ninde ni Yesu Kristo ubuzima buri mwamoko abiri hari ubuzima bwa hano muri iyi si twaherewe ubuntu hari n'ubundi buzima tuzongera kuronka ubwo icyaha kizaba kirangiye aribwo twita eternal life ubuzima bw'iteka ryose ubuzima butazongera kubaho kubamwo urupfu umubabaro agahinda kuvuka dushyingura gushyingira dutandukana ubwo buzima nibwo tugenza gute twifuza kuko tuzi ko ubuzima buri mu buryo bubiri butandukanye niyo mpamvu ibyo dukora rimwe na rimwe tubikora tugenza gute twigengesera muri iyi mibereho ngusabye kugira amakenga mu buzima bwawe ngusabye kugira amakenga mu nshuti zawe ngusabye kugira amakenga mu byo ukora byose kugira ngo ibyo ukora bibe ibyubahisha Imana bye kuba binengesha iki Imana ibyo ukora bibe ari bibasha gutuma Yesu Kristo aseruka imbere y'Imana akumurikira Imana atari bisubiza Yesu Kristo hehe ku musaraba muvandimwe shuti musore rungano ubuzima bwawe burahebuje ubuzima bwawe ni ingenzi ubuzima bwawe bufite agaciro kurenza ibindi bintu byose uhiki agaciro nagusaba kwicisha bugufi muri byose mu gihe hari ibyo ubona udafite ntugategereze igihe uzabibonera ujye ukomeza usenge Imana itanga igisubizo hehe mu buzima ubuntu n'amahoro by'umwami Imana bikomeze bibane nawe kandi Uwiteka akomeze akwishimire akomeze akubere byose muri byose ibyo nibyo nagusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu.